Habwa icyubahiro. Haya haya, Satani roho ushimwa, Satani roho haya haya hasi. Rero Mana, turasenze ngo uyu mudamu, Mana, umwereke umwana we, Mana. Kandi Mana, tuzi ko uri umukozi w'umuhanga, Mana. Rero Mana, turasenze ngo umuntu nazabona umwana we akaza kugushima, tuzashima izina ryawe. Rero Mana, dusenze twizeye ko uzabikora mu izina rya Yesu, amen. Umuntu utabizi bose, ahubwo se bagiye nkugira inama nyine, niba ushaka no kubunywa, njye nanabukurangira ukabona. Kare kare kare. Ukabunywa bikarangira. Niba cyakurata rero, ugira usubire. Umva nyine bose, nyine ntari icyo ngicyo gusa. Urabona nyine nari nshaka kujya nyine mba inshuti yawe nyine. Urabona nakubonye ku kibuga cy'indege, uri kuva muri Amerika, ndi wa wundi wagutwaje ibage cyagiye. N'uwo utagenda nabonye nkavuga we kadogo. Uwo nguwo ni wa wundi wagutwaje. Aho ngaho nta kibazo cyo kuba inshuti we, nta kibazo, ariko ibintu byo kuzana nkabonye no kuzana ibintu wongeye kwifata. Ariko bose, ibyo ngibyo nta muntu utabizi hano ngaha hanze bari kubivuga cyane. Mbese ndashaka kumenya ninde wakwiye gukoresha ibi bivuga ko ngiye kwiyahura? Ku yihe mpamvu ngiye kwiyahura? Impamvu niyo nshaka kumenya. Ugiye kwiyahura nyine ku mpamvu ku mukunzi wawe ba nyine bashimuse. Awe natuma kuzana, ntubigarukeho, tubiveho, tubireke. Gusa bose, ko mbona ubirakariye? Oya, ntabyo kubirakariye. Ntaribi nyine, ubwo tuzaba turavugana. Tuzaba Kamureke. turasubira, ariko ntabyo. Uze urandangira n'uduceri buriya. Ntacyo bitwaye, si kuba indya yanjye, nta rimwe nzabona ko nanakurabura kubibaza. Bigaragara ko abantu baba bari kuncunga iyi gute se babimenye ko ngiye kwiyahura, ko nabona ni ngiye nyine akatasatanya kumenyera, naje mbahagurutse. Hari ikibazo sha? Nta kibazo gicecetse, abantu banyuze hano haruguru hepfo bari kubikora. Niba nagize ngo bagiye kubibura bashinzwe. Hari akaduruvayi se bateje? Ni inzego z'umutekano. Aya tuzayarira ukuri kabisa, tuba twakoze. Hari umuntu wambwiye ngo bari gushaka abantu ngo bagize iki, sinzi ibintu yambwiye. Uyu nguyu ni akavuyo yaguteye se? Oya, ntako. Nari ngize ngo yateye akavuyo. Nta kibazo, nanjye ndi kuneka rega, mirimo neza, nta kibazo, nanjye ndi kuneka buriya. Ugenda uramuba hafi kuko arega uyu nguyu afite imbaraga. Ese mwari muzi ko wa mutipe nagiye kumureba? Ai, ahubwo bose, uzi ukuntu byagenze? Cya gitipe nasanze cyenda kwiyahura sha. Cya kindi se? Cya kintu. Birumvikana, bizanaremba Ahubwo bibaye. basi, njye ndi kumva yakiyahura, none ugahita utsindira ijyana nyine. Arega ubundi uyu nguyu nayo yigira nyine tu. Ubundi twebwe tuba twanasenze mbere yo gushimuta, niyo mpamvu nakubwiye zera miliyoni watanze wazitangiye ukuri. Ntaribi nubwo mwayariye, ariko narega nicyo cyiza cyo kugira amafaranga. Rega natwe tuba twakoze bose. Ufite amafaranga, ndakeka nta cyakunaniye, naho uyu nguyu ibyo yigiraga bizashira. Uyu we. Kuko aha ngaha azahamara n'imyaka na 50. Kuba yarahuye na wifi, noneho njyewe. Mwashimuse. Kubera iki bibaze bose, kubera iki ubu nta n'izi saha izi, nta n'ubwo uzi n'icyakuzanye hano? Ntabyo nzi. Nta n'ibyo uzi, nta n'ibyo uzanamenya ahubwo. Basi mumbwireho gatonya ikintu cyatumye muza mukanzirika uburyo mwanzitse wagira n'ibyo miliyari hano. Niba miliyari sinono hano uko busa nyine kubona hano turi guseka, na n'izi saha izi, kuva utari wamenya n'icyakuzanye hano, ukaba udashaka no gukurikiza amategeko bakubwira, uzahaguma kugeza igihe nzababwira ati nimushake mujane muri Nyabarongo mutemo, nta bintu byinshi. Umunsi uzabona ibyo byasimuwe. Ibyo ngibyo ahubwo biranakurikizwa ahubwo. Twebwe ubundi ikintu tuba tubereyeho, niba umukobwa yihaye ibyo kwizanamo ngo ibiki, ngo yakunze ngo za John. Ariko boss, kwirirwa uraca hirya no hino, uriya muhungu mwakunda kuva mutari mwareka, uzaguma uzirikire hano bose, agumamo agashahara kiyongere. Nuzamureka uzavuge niba uzemera kubana na boss wanjye, wo tuzahita tukureka. Gusa mvuze muri gutekereza ntabwo ari ibyo bose. Polisi hano ngaha ntayahagera, urumva ibyo bintu byo kuri Urabona izanyura he? Ikintu gipolisi. Ku murongo arabimbwira uko byagenze nuko sinzi ko twe twamutumye, arabivuga neza. Umukobwa wa ngo abasore nyine nibo bamujanye, yarabisobanuriye ati ariko hari gukenerwa amafaranga. Ibintu by'amafaranga kandi biraje garava. Ngo nta mafaranga nyine ari gukenerwa, ariko ntaruragurisha telefone nese ko idufitiye oya. akamaro. Oya, ushaka umwana ntawushaka. Nyine ngo umwana nyine atanabonetse apfa n'umuntu, si uko ubyumva se? None. Nyine ibintu by'amafaranga ndi kumva ubwo utangiye vuba ati byana byangwa. Nyine nta Bagakwaya ngo amafaranga, ndabizi. Ni 5000 byonyine, ariko tukabona umwana. 5000, ariko umwana kugira ngo nabyo biboneke ni ingorane. Oya, wibuke ko ari imfura yacu. Ndi kubyumva kandi. Oya, byibuke, bitekerezeho neza. 5 yavuze ni mu myaka ingahe kubimuha? Mu cyumweru kimwe. Icyumweru kimwe cyonyine. Ariko yibeshe. Oya, ntabwo yibeshe. Cyumweru kimwe wabonye amafaranga, waba ugiye no kuyahingiraho. Icyumweru kimwe wabikora ibyo bintu 5. Ariko se wowe wagiye ureka koko? Ndi kubyumva. Wowe ntabwo uzi ukuntu abantu abagabo bibagora kubona amafaranga. Wowe wirwana ukagira ngo biratworohera. Birakuvura. Ariko se kubera iki wowe icyo ushaka kunaniza abantu? Ntarukunaniza, nanjye nshaka umukobwa wanjye. Ntabwo mvuze ko mwana. Kubona ameza birarangira utari wabona umwana wawe. Tekereza neza. Urukundo ntagahinda cyane kandi none. Nyine tekereza neza nawe. None se we biragenda. Nibyo nyine nakubwiye ko banyuze amafaranga. Nabwo konti barayifunze. Nukubanza umuntu yafunguza kandi uko niyo mpamvu nakubwiye ngo bizatwara imyaka ingana. Ariko nyine reka nkubwire. N'ubundi bintu ntibishakwa. Tugiye kugurisha kariya gakoko ariko umwana tumubone. Inkoko se iravamo angahe? Ko nzi ko inkoko zabaye make kari 2 gusa iriya nkoko iravamo angahe koko? Oya, inkoko zuriye. Ejo navukira ngo zuriye. Reka nkubwire. Nubwo gaho make yakwanaguza mu itsinda twongeranye. Ariko tukabona umukobwa wacu. Icyakundezana ibitekerezo byiza mugore. Icyo nkunda. Koko ndakavaza. Buriya ariko umwana wacu turamubona mama. Ubwo kwakwanya ujya uva gafata no ku munsi w'isoko ukajyana hakiri kare. Ahubwo reka nzi ubwo nyine ngere vuba vuba ubwo nkajyane. Ntacyo. Umwana wacu rikaboneka. Reka mpamagare umuhungu ko bigiye gukunda. Twabigiye. Wowe bikurikirane. Uhite ujyane iyo ntuzi. Sawa. Sore. Umusore wanjye noneho arayifata mute nawe ntiyumva ngo namubonyera. Agomba kuzategura inka nka 200 miliyoni aho ngaho nshaka. Yego. Ko byo gutegereza ndabirambiwe. Reka ntibishoboka. Polisi kunyinjiza ibitangaza. Let me stop it by here. I'm going to attend this question. But I have an action. Let me start it by here. Okay. In order to get my...